Sir. Ibi ni ibiki, nyakubahwa? ఉన్నట్టు పొలంలో Tumiye inama y'abanyamakuru. వ్యవసాయం ఎందుకు మొదలు పెట్టారు? What is the reason, sir? Ese impamvu watangiye guhinga ni iyihe? అసలు మీకు వ్యవసాయానికి సంబంధం ఏంటి? Ubundi isano ufitanye no guhinga ni iyihe? Ndagira ngo wumve amagambo y'umusore. We ni icyamamare, aravuga itangazamakuru rikamanuka rikamwumva. ఎక్కడో New York Manhattan 70th floor లో కూర్చొని నేను ఇలానే అనుకునేవాడిని. Nanjye nuko najyaga ntekereza nicaye Manhattan. Manhattan ni muri New York, muri niveau ya 70. Urumva etaje akoreramo ifite niveau 70. Nuko najyaga ntekereza ati: "Ese ubundi mpuriye hehe n'ubuhinzi?" నాకు వ్యవసాయానికి సంబంధం ఏంటని. Najyaga nibaza n'ubundi ubuhinzi mpuriye he nabwo wa. మట్లో అడుగు పెట్టాక Ariko ibyo byose nabimenye nkandagiye kuri ubu butaka. ప్రతి ఒక్కరికి వ్యవసాయంతో Nibwo namenye ko umuntu wese utuye kuri buno butaka cyangwa se kuri iyi si afite aho ahuriye n'ubuhinzi. పొద్దున్నే లేచి బ్రెడ్ జాము తినే కోటీశ్వరు దగ్గర Uhereye kuri ba bantu batunze amamiliyari yabo barya imigati, barya ibiki, వరకు kugeza ku muturage ukennye wenda uri buze kurya umuceri nawo muke. దానికి తిండి అవసరమైన ప్రతి ఒక్కడికి వ్యవసాయం. Buri muntu wese ukenera icyo kurya kugira ngo abeho afitanye isano n'ubuhinzi. Nimba uzi ko nawe ujya urya, ubwo ufitanye isano n'ubuhinzi. మనందరం వ్యవసాయం చేసి ఆ రైతుతో మాత్రం సంబంధం లేకుండా బతుకు. Ariko nanone tukigira abantu babaho nk'aho tudafitanye isano n'uwo muhinzi uba uduhingira. సంబంధం ఏంటండి రైతు? Iyihe sano se? Umuhinzi akora akazi ke, natwe abanyamakuru n'abandi bantu dukora muri ofisi tugakora akazi kacu. రైతు మనం ఒకటేనా sir? None si ibyo bisobanuye ko wowe n'abahinzi mumeze kimwe? రైతైనా మేమైనా పని చేసేది డబ్బు కోసమే కదా sir. None se umuhinzi natwe twese si amafaranga tuba dushaka? Amafaranga, wumve. మీకు 2 నెలలు శాలరీ ఇవ్వకపోతే ఏం చేస్తారు sir? Ese iyo umaze amezi 2 ku kazi kawe, itangazamakuru ukorera ritakwishyura, ukora iki? Savings నుంచి తీసి ఖర్చు పెట్టుకుంటాం. Dufata ku mafaranga twasevinze nyine tukaryaho muri banki. అదే మీ కంపెనీ మీకు 6 నెలలు శాలరీ ఇవ్వకపోతే? Iyo hashize amezi 6 kampani itakwishyura, డబ్బుకు resign చేసి turegura tukajya gushaka akandi kazi. అనుకుంటే మన పరిస్థితి ఏంటి sir? Ibaze noneho umuhinzi nawe atekereje nkawe. Imirima ye yakwanga kwera, nawe akavuga ati: "Reka mbivemo njye gushaka akandi kazi." Abahinzi bose byarangira baretse guhinga. మనకి సంవత్సరాలకు ఒకసారి జీతం పెంచకపోతే రోడ్లెక్కి strike. Abakozi bakora akazi gatandukanye. Mama ari kureba umwana we ku itangazamakuru, ati: "Abantu benshi tujya tugenda hirya no hino tukigaragambya batuzamurira imishahara n'iki n'iki." నీ రైతు మాత్రం Ariko abahinzi, పాటు తను నమ్ముకున్న పంట మీద లాభం వచ్చినా రాకపోయినా మళ్ళీ మళ్ళీ iyo yahinze imyaka y'ikarumba, పండించాల akomeza gushaka ubuzima, yongera ashaka ukuntu yakongera agahinga kugira ngo arebe ko azongera akeza. అలాంటి రైతు మనం ఒకటేలా అవుతాం sir? Ni gute rero mwebwe mwigaragambya ngo babongeze imishahara cyangwa mukajya gushakira akazi ahandi, mwigereranya n'umuhinzi? Umuhinzi we akomeza, imyaka irarumba, akababara, akongera agashaka imbuto agahinga. Abayobozi b'igihugu baramwumva. Sir ఇప్పుడు None urashaka kuvuga iki? పొలాల్లో దిగి వ్యవసాయం చేయమంటారా? Urashaka ko duhindura akazi twakoraga se, tukajya mu murima natwe tugahingara? Icyo ni cyamurinda nkubi. వ్యవసాయం అనేది పంచెలు కట్టుకొని పొలాల్లో దిగినంత ఈజీ కాదు sir. It's a beautiful relationship between man and earth. Ati: "Guhinga ntabwo ari ibintu umuntu ahindura ngo uvuye mu kandi kazi uze ujye mu buhinzi." Ati: "Ni umubano mwiza uba ufitanye n'ubutaka n'isi." సైంటిస్టులు కూడా అర్థం కాని సైన్స్ సార్ ఇది. Ati: "Ubuhinzi ni siyansi n'abanyesiyansi bakomeye batarabasha gusobanukirwa." దాన్ని అర్థం చేసుకునేది రైతు ఒక్క. Umuhinzi wenyine niwe ubasha kuyumva. రైతు ఆత్మహత్య చేసుకోవటం కూడా మనకు పట్ట. Nta nubwo tujya tubyitaho iyo umuhinzi yiyahuye. అది రోజు పేపర్లో ఒక మామూలు న్యూస్ Ku buryo byamaze kuba ibintu bisanzwe mu bitangazamakuru, mu binyamakuru, ati: "Umuhinzi yiyahuye." అయితే దానివల్ల వచ్చే నష్టం ఏంటో కూడా మనకి తెలియదు. Ndetse nta nubwo igihugu kibasha kumva igihombo kiba kigize iyo umuhinzi apfuye. Umuntu wahingaga sha, ni igihombo tuba tugize nk'igihugu. వాడు తగ్గిపోతున్నాడు, తినే వాళ్ళు పెరిగిపోతున్నారు. Ati: "Umubare w'abantu bahinga uri kugenda ugabanuka, ariko umubare w'abarya uri kugenda wiyongera kurushaho." అలాగే మార్కెట్లో ధరలతో పాటు కల్తీ. Ari nako ibiciro ku isoko bigenda bizamuka. రేపు మీరు సంపాదించి మీ పిల్లలకి ఇచ్చే ఆస్తి. Ese ubu nibwo burere mushaka guha abana banyu? Nibwo bukungu mushaka guha abana banyu? ఖర్చులు కూడా సరిపోవు. Ibi bintu, umwana yakomeje gusobanura ibintu bose bikangamo, ibintu batajyaga bumva. భూమి విలువ పెరిగిపోతుంది, రైతు విలువ Ubu agaciro k'ubutaka kari gukura, ariko agaciro k'umuhinzi kakagabanuka. భూమి విలువ పెరిగిపోతుందని మనం building Nidukomeza amasambu yose tukumva ko ari ibibanza tuzayashyiramo ngo tuyubakemo amazu, ati ubu igiciro cy'ikibanza kirazamuka. Ese tuzarya iki? అందుకే ఏ రైతు తన కొడుకుని రైతుని చేయాలనుకోవట్లేదు. Niyo mpamvu muri iyi minsi uba usanga umuhinzi atifuza kuraga umwana we ngo nawe azakura ari umuhinzi, kuko abavuga ati: "Nanjye ntacyo nabikuyemo." ఇప్పటికే మన జనరేషన్ కి వ్యవసాయం ఏంటో తెలియదు. Ndetse abana, ikisekuru cyacu nta nubwo kizi ngo guhinga ni iki. ఇంకా రాబోయే జనరేషన్స్ కి వ్యవసాయం అనేది హిస్టరీ బుక్స్ లో మిగిలిపోతుంది. Bivuze ngo igisekuru cyazaza kizajya kibona guhinga nyine, babibone mu bitabo. N'abanyakigali njya mbabona batarabona ahantu bahinga, bavuga ngo: "I Kigali niduhinga twe turya ibi." Ni nyine ukumva ni ishema, rega ni igisebo. Ibaze noneho ibisekuru biri imbere, guhinga muzamubyumva mu mateka, muzaba murya iki? ఒకప్పుడు రైతు ధైర్యంగా బతికేవాడు. Kera umuhinzi yajyaga abaho rwose afite umurava, avuga ati: "Ni njye mukire ubaye wowe uba ufite imirima yawe." కానీ ఇప్పుడు రైతు Ariko ubu బతుకుతున్నా. umuhinzi abayeho mu bwoba. వేయాలంటే నీళ్లుంటాయో, Avuga ati: "Si ibintu ndi guhinga, nzabona amazi ahagije yo kubifumbira, bizera?" పంట చేతికి వస్తుందో లేదో భయం. Nanone amazi yazana bwo akavuga ati: "Umusaruro uzaba umeze ute?" Ade- Ndetse n'umusaruro waza akavuga ati: "Si ibi bintu nejeje, nzabirinda gute? Bizagera ku isoko gute? Bizacuruzwa gute?" భయంతో తను అనుకున్న ధర వచ్చినా Ubwo bwoba rero umuhinzi aba afite nibwo butuma iyo amaze no kweza agurisha ibicuruzwa bye ku mafaranga make cyane. వచ్చిన ధరకే తన పంటను అమ్మే Wumve. ఇది కొన్నవాడు మార్కెట్ Ariko uwamuranguriye yagera ku isoko akabikuba kenshi. వాడు నష్టపోతున్నాడు. Mu gihe uba wahinze bari guhomba. అంటే మనం Noneho rero abarya rero ari bo batwebwe. మనం కూడా నష్టపోతున్నాం. Nitwe turi guhomba cyane, abarya. Iyo umuhinzi ari guhomba, abarya natwe buriya aho twicaye i Kigali cyangwa se nawe wicaye hose, nawe uba uri mu gihombo. Iyo umuhinzi atungutse, తెలుసా umenya ko ubutaha ibintu bizaba byazamutse. మధ్యన ఎటువంటి సంబంధం లేకుండా Impamvu ni ukubera ko tubayeho tudashaka kugira cyangwa se tudafitanye isano n'abahinzi. మీరు వేసే ఈ ప్రశ్నలు గవర్నమెంట్ కేనా? None se iki ni ikibazo uri guhaza uri guhare guverinoma? Oya. మనందరికి. Iki ni ikibazo mwese kitureba, ntabwo kireba guverinoma. Guverinoma se ni bande? Si twe? Iki ni ikibazo twese kitureba. Guverinoma ubundi ni twe, guverinoma ni twe. రైతును కాపాడుకోవాల్సిన బాధ్యత గవర్నమెంట్ మాత్రమే కాదు. Inshingano zo kurinda umuhinzi ngo abeho neza ntabwo ari iza guverinoma, ప్రతి ఒక్కటి నా- ntabwo ni iza buri muntu wese uba kuri ubu butaka, nanjye ndimo. అందుకే ఆ రైతును కాపాడుకోవటానికి Niyo mpamvu umuhinzi yabayeho neza, నుంచి 90% amafaranga ninjiza 90% farmers ngiye kuyashora mu mibereho myiza y'abaturage. Barikanze, mama waramureba, ninjye wabyaye abandi baragendesheje. 90% by'amafaranga yinjiza, yinjiza amafaranga menshi mu nsheri, 90%. Ariko byumve, nimba uhembwa 100,000, ugafata 90,000 ukabiha abahinzi ngo babeho neza, ugasigara n'irya 10 akaba ariryo rigutunga. I hope you're watching this. Siyemu, reka nizere ko bino uri kureba. Warehouse. Ndifuza ko muri buri giturage ngiye kuhashinga warehouse afite amafaranga. Head quarter ఒక cold storage. Ndetse bashyire headquarter y'abahinzi, abahinzi bazajya bahunika imyaka yabo. Mbega ameze nk'ugiye kujya yubaka muri buri giturage ahantu abahinzi bazajya bahunika imyaka yabo, nta pressure ngo imyaka izapfa, mbega bajye bayicuruza ku giciro bashaka. Reka nizere ko bino turi buze kubikora. Ninshi- We ntabwo ari ba bantu baza bavuga gusa, ni ukuza agahita abwira na leta ati: "Munyemereye muri buri giturage nahita ngenda mpubaka, abaturage bakabaho neza." Ubwo watanze urugero rwiza. ఈ రైతు భయంతో కాదు ధైర్యంగా తన పంట నమ్ముకోవాలి. Kubera uyu munsi ndashaka abahinzi batangira kuba bafite umurava, bishimiye akazi bakora, apana kubaho mu bwoba. పంట పండించే రైతు దాన్ని అమ్మటానికి ఎందుకు కష్టపడాలి? Gute ubundi umuhinzi uba wahinze imyaka ye ikera ahura n'imbogamizi zo kugurisha imyaka ye, bikamugora, bikaba ikibazo? ఇది మనం రైతుకి చేసే ఫేవర్ కాదు. Kandi iyi ntabwo ari faveur turi kugirira abo bahinzi, మనకు మనమే చేసుకునే ఫేవర్. Ahubwo nitwe turi kwigirira faveur. Gufasha abahinzi ni ukwifasha, kuko urarya. సానుభూతితో చేస్తుంది కాదు మర్యాదతో. Ibi kandi ntabwo mbikoze wenda ngo abahinzi naba ndi kubafasha nk'abantu badashoboye, mbega nk'umuntu wabigize wahatari, ahubwo kuba ndi kubafasha ni uko mbubaha, ni icyubahiro mbahaye. Don't need our sympathy. Abahinzi ntabwo bakeneye ko tubagirira imbabazi ngo tubafashe, bakeneye ko tububaha kuko tubagomba icyubahiro. Hey! Tubagomba icyubahiro, ntabwo batugomba imbabazi. Bamukomeye amashyi. Ubwo wafunguraga ofisi hano waturebaga nk'umunyamerika, none ubu ngubu uri umuhinde koko. చూడాలి sir. Niko turi kukubona. No doubt, sir. Nta gushidikanya. I'm an Indian. Ngende umuhinde. నేను మీలాగే ఇక్కడ Navukiye hano, nkurira hano mu Buhinde. మీలాగే నేను కూడా Nanjye ndi uwinaha, ndi umuturage nkamwe. ఇప్పుడు దాకా మీతో మాట్లాడింది CEO Rishi Kumar కాదు. Uyu ntabwo ari CEO Rishi mwavuganaga Kumari, ahubwo mwavuganaga na Rishi Kumari, K Satya. Umwana wa Sitiyaranama. Yemeye noneho kuvuga izina rya se ashize amanga. Wibuke kera yajyaga abona papa wari umuntu w'imbwa uri aho, noneho yabaye proud ya se, aravuga ati: "Ndi umuhungu wa Satiyaramana." Bamukomeye amashyi turi CM, abayobozi bakuru bamukomeye amashyi ati: రైతు కొడుకునని. "Ha, uyu mwana anyibukije ko nanjye papa wanjye yari umuhinzi."